kuko buriya iyo umuntu yasenze akayoboza Imana inzira, Imana imwereka icyo gukora. Naje rero gutwita kuko nabyaye ari ibintu bikomeye, mbyaye n'umwana wa mbere arapfa. Umwana wanjye wa mbere yarapfuye. Gukizwa ni byiza cyane, byatumye ngewe n'umugabo wanjye urugo rukomera rumera neza. Niyo mpamvu ngeze aha ngaha ndi umugore ushima Imana, twabanje kwishingira. Abakunzi ba Oxygen TV turabasuje muri iki gihe muri uyu mwanya. Aha ngaha rero kuri televiziyo yacu dufite umutumirwa, na umumama tumusanze ku kazi, ndabona ko mumeze neza kandi ushima Imana. So tudatize rero urabona ko ari umuntu mukuru, natangira twibwira ubundi asuhuze n'abantu bose bamukurikiye kuri televiziyo yacu ya Oxygen TV. Ni karibu. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Mukamurenzi Charitina, ndi umubyeyi, mfite umugabo n'abana batatu. Ndumva amazina ari ayo ngayo. Okay, urakoze cyane. Amazina nayo Charitina. Twishimiye ko turi kumwe uyu mwanya, yakaye tuguhaye ikaze muri kiganiro cyacu. Ndabona ufite Bibiliya, ndabona ari Imana yakoze, uri ahantu heza, tugusanze ku kazi. Hari byinshi wabwira abantu bagukurikiye. So rero nk'uko tudatinze, ndabona ufite Bibiliya kandi ndabona umeze nk'umuntu uri gusoma ijambo risa nkaho ryagufashije. Byamfashije. Nta kibazo, ese watangira uri tubwira hari ikibazo? Nta kibazo pe. Ni karibu rwose tuguhaye ikaze. Murakoze. Ijambo riri kumfasha rero muri uyu mwanya ndetse rimaze iminsi rinamfasha, ni ijambo riri muri Zaburi ya 34, Zaburi ya 34 umurongo wa 8. Iryo jambo riri kumfasha, riravuga ngo marayika w'Uwiteka abambisha amahema yo kugota abamwubaha akabakiza. Iryo jambo niryo riri kumfasha. Marayika w'Uwiteka, byumve neza. Marayika w'Uwiteka abambisha amahema yo kugota abamwubaha akabakiza. Marayika w'Uwiteka abambisha amahema yo kugota abamwubaha akabakiza, kubera ko buriya kubaha Uwiteka nicyo gishoro. Kubaha Uwiteka nicyo gishoro. Iyo umuntu yubashye Uwiteka, uko byagenda kose Uwiteka amugirira neza. Kuko amugirira neza, kuko ukomeze hepfo riravuga ngo hahirwa umuntu wubaha Uwiteka kandi akamuhungiraho. Kuko marayika w'Uwiteka abambisha amahema yo kugota abamwubaha akabakiza, Uwiteka agirira neza abantu bamwubaha. Uwiteka agirira neza abantu bamwubaha, ariko abantu batamwubaha ntabwo Uwiteka yabagirira neza. Uko byagenda kose umuntu wubaha Uwiteka, Uwiteka amugirira neza. Imana narayibonye, Imana yangiriye neza. Imana yangiriye neza kuri kwa kuyubaha, nsenga ninginga ngira ngo Mana wazambara ukandengera. Imana yarabikoze, Imana yarandengeye. Gatoya wenda mbabwiyeho ubuhamya bwanjye, ariko biri kuri iri jambo. Imana yangiriye neza, nanjye nari umubyeyi. Ubundi mu buzima bwanjye bwa mbere ndi umubyeyi. Nkirangiza kwiga kuko narangije nize ndi umubyeyi. Nize ndi umubyeyi. Ngo washatse mbere yuko nashatse niga. Noneho ndangije kwiga ndi umubyeyi. Ibintu biranga, njya gucuruza intoryi mu isoko Kimironko, ndahomba, ariko ndaguma ndasenga. Imana yarahabaye, ndaguma ndasenga mbwira Imana ngo Mana ndemera icyo gukora. Biranga, njya kuzunguza mu muhanda, nshaka igishoro gikeya, ndangura inkweto nka ziriya ncuruza. Nka ziriya ndazifata nkajya nzishyira gutya, ngafata hano n'izindi. Nari umuzunguzayi mu ntara, nkagenda mu ntara nkabyuka saa 9 z'ijoro nkajya kuzunguza, kuko mu ntara ni kure. So rero
ndumva hari urugendo rurerure nk'ukuntu uhagaze hano n'ibyo wabayemo mbere biratandukanye. Ese ko wavuze ko watangiye wiga, ese ko washatse wiga, ese nta babyeyi wari ufite? Ababyeyi nari mbafite. Ese n'ubwo baracyahari? Yego. Nurango ngo bo bakwemera ko wiga, ko ushaka kandi wiga? Ni ukuvuga ngo mbere ntago nari nkijijwe, ndaje gukizwa nyuma urumva ndi umukobwa ntago nari nkijijwe, nanjye nari umupagani nk'abandi bose, nakoraga ibyaha. Nyuma yaho ndumva byari urugendo rurerure. Byari urugendo rurerure. Waje gukizwa ryari? Ese niye nyungu wakuye mu gakiza? Ese tugira urugendo byibura ku rugendo ruke rw'agakiza kawe? Naje gukizwa ntwite. Urabizi ko abagore buriya bakizwa batwite, iyo umuntu atwite nibwo akizwa. Naje rero gutwita ibintu biba bibi ndakizwa, kuko nabyaye ari ibintu bikomeye, mbyaye n'umwana wa mbere arapfa. Umwana wanjye wa mbere yarapfuye, ariko kubera ko nari maze gukizwa, nari maze kwiyakira mu gakiza, ndavuga ngo Uwiteka azashumbusha amabandi bana. Ndumva ntabwo byari byoroshye, ariko nkurikije ubuzima wabayemo n'ijambo dusenya ukuntu Uwiteka ahambira amahema abamwubaha, ndumva rwari urugendo rurerure. Ese twakubaza gatoya, ese muri urwo rugendo rwawe nyuma yo gukizwa ni ikihe kintu ubona cyakubereye inyungu cyane kurusha ikindi mu gakiza kawe? Gukizwa byambereye byiza cyane, kuko narakijijwe mba umuntu ntari umuntu. Niba ntarakizwa naranywaga inzoga nkakora ibindi byaha byinshi, ariko narakijijwe mba muzima. Nawe urabona se ntari umubyeyi ushima Imana. Narakijijwe, Imana imera umugabo agakiza. Mbese urumva mu buzima bw'umwuka, iyo umuntu ari mu buzima bw'umwuka ababayeho neza, kuko abana n'Imana ye neza. Imana ikamwereka inzira, ikamubwira ati mwana wanjye ca ugaca. Niyo nyungu rero yo gusenga no gukizwa. Reka twibaze, ese nk'umuntu wavuye muri urwo rugendo rwo kuzunguza kujya gute, ese niyo nama wagira abantu bari mu muhanda ubu ngubu bari kuzunguza, babona ko nta nzira y'ubuzima bafite, babona yuko byarangiye? Hari abantu usanga bihebye bavuga ati amafaranga yarabuze, sinza nabona igishoro. Ese niyo nama wabagira? Nabagira inama yo gusenga, bagasenga bakayoboza Imana inzira, kuko buriya iyo umuntu yasenze akayoboza Imana inzira, Imana imwereka icyo gukora. Imana iri kwereka icyo gukora. Burya wanahera no ku nyanya wazishyize hasi, izo nyanya zikazamuka zikazabyara shopu, cyangwa se zikazabyara na alimentation, bitewe n'uko Imana ariyo yakubwiye ngo kora iki ngiki. Ndumva nta hantu kuri mari itakura umuntu, kuba nk'umuntu wavuye ku muhanda kuzunguza akaba yicaye aha ngaha, ubwabyo ni igisobanuro cy'uko Imana yagize neza. Imana yangiriye neza. Ndumva rero icya mbere ni uko n'abari ku muhanda bose bagomba kwizera yuko babyizere pe. Imana yankuyeyo, yabanje inkura ku gataro nazunguzaga hafi y'isoko, inkurayo imvana kuzunguza mu muhanda mpetse inkweto nk'umubyeyi, nkagenda ntwite mpetse n'inkweto. Urumva ukuntu byari bikomeye. Imana yankuyeyo ikanzana ahangaha muri Nyagatovu, akaba ariho ncururiza. Murabona ko mfite imyenda n'inkweto. Imana yankuyeyo nabo yabakurayo. Ndumva rero tujya gusoza, kuko dufite ubanya burebure, ntabwo ugeze tubwira ese wakuze ute, ese ababyeyi bawe barahari cyangwa ntibahari, ariko ndumva ikibazo cyo nuko Imana yagize neza. Imana yagize neza. Imana iba yaragize neza. Ese hari ikintu byibura wicuza, cyangwa se uvuga ati mu buzima bwawe bwo kudakizwa, ikintu ndakicuza ku buryo n'abandi bose batarakizwa, cyabera urugero? Ikintu nicuza, uvuga ati iki kintu iyo naza gukizwa cyari kugeza aha ngaha, cyari kunyica, byari kugenda bite? Iyo ntaza gukizwa nari guhura n'ibintu byinshi bibi cyane, ko njye n'umugabo wanjye twakijijwe tubana, twaje gukora ubukwe nyuma. Twabanje kwishingira. Ubwo rero naza gukizwa aba yarananyweyemo n'ijisho, cyane nanjye ubwanjye tuba twararwanye cyangwa naramutaye. Gukizwa ni byiza cyane, byatumye njyewe n'umugabo wanjye urugo rukomera, rumera neza. Niyo mpamvu ngeze aha ngaha ndi umugore ushima Imana. Ndumva ari byiza kandi ndumva ari ibintu byinshi, ariko ku bwoko bw'iminota tugiye gusoreza aha ngaha kugira ngo tuzakomeza igice cya kabiri. Ariko noneho gira ubutumwa utanga ku bamama, ku bamama bishyigikiye,
Yesu ku bantu batarakizwa ndetse no ku miryango itarakizwa cyane kuri umumama ufite n'umugabo ukijijwe. Hari ibyiza wabonye mu gakiza kuba n'umugabo mukijijwe ni byiza. Ese niyo nama wabagira? Gira inama ugira abandi bantu batarakizwe bajye bari ku muhanda babadibibye. Gira inama wabagira ndetse nabo yabahindura ubuzima. Ubu tuzakomeza gutanga. Inama nagira abantu nyine batarakizwa kubaha Uwiteka n'ishingiro ry'ubuzima, nabagira inama yo kugira ngo bakizwe. Kuko iyo umuntu yakijijwe, kuko muri iyi si harimo ibintu byinshi bigoye, kuko abantu turarasana n'isi n'umubiri ndetse na Satani. Ariko iyo ugiye mu bintu by'Imana ugasenga, Imana irakurengera byonyine. Gusenga bituma umuntu umutima wiwe uhumurizwa. Wa wundi waheranywe n'agahinda, wa wundi waheranywe n'ibyago, wa wundi waheranywe n'ibibazo, Imana yonyine ikamuhumuriza. Rero inama namugira umuntu udakijijwe, namugira inama yo kwegera Yesu, kuko muri Yesu harimo byose. Muri Yesu harimo byose. Iyo ubibayemo neza ugakiranuka ukezwa, uko byagenda kose Uwiteka aragutabara. Jambo ryarambwiye ngo ntago azabura gutabara intore zitakira ku manywa ndetse na nijoro. Okay, urakoze cyane. Turenga ngo tuzakomeza ubutaha Imana igumugisha cyane. Murakoze.